Yesu ashimwe bene data. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Tunejejwe no kwinjira mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Tugiye kugira ibihe byiza cyane hamwe n'Imana yacu. Reka nsabe umukozi w'Imana atambuke asome ijambo ry'Imana, hanyuma tubone kumva icyo Imana ibivugaho. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma mu Bafilipi igice ni cya 4 n'umurongo 1 wa 5. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose, umwami wacu ari bugufi. Twakira ijambo ry'Imana. Amen, amen. Urakoze cyane. Somye neza ijambo ry'Imana. Ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Umutwe w'ijambo ry'uyu munsi ni ukuvuga ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bangahe? N'abantu bose. Iri ni ijambo rikomeye cyane, ni ijambo rigufiya ariko rifite ubutunzi bwinshi cyane, rifite agaciro gakomeye cyane. Uramutse uryumvise nanjye nkaryumva, ni ijambo rishobora gufasha ubugingo bwawe, ni ijambo rishobora gufasha ubugingo bw'umuntu wese uri kuryumva. Aya ni amagambo yavuzwe n'umukozi w'Imana Pawulo, aryandikiye itorero ry'Abafilipi, aryandikiye abakristo, aryandikiye abantu basenga Imana, aryandikiye abantu baba bari mu rusengero basenga Imana, bitwa abanyetorero ry'Abafilipi. Yaryandikiye abantu bakijijwe cyangwa se bagombye kuba bakijijwe. Yaryandikiye abantu bagombye kuba bazi Imana. Yaryandikiye abantu bafite uko ababona bitandukanye n'abandi. Impamvu ni yihe? Nuko yavuze ngo ineza yanyu mwebwe Abafilipi, ineza yanyu mwebwe abasengera aho ngaho, ineza yanyu mwebwe abantu bakijijwe musengera muri urwo rusengero imenywe n'abantu bose. Iyo hajemo bose rero ni ukuvuga ngo hari abandi bantu batari Abafilipi yashaka kuvuga, ariko ijambo rigenewe Abafilipi, rigenewe abanyetorero ry'Abafilipi. Uyu munsi ntabwo ijambo ry'Imana riri kuvugana n'Abafilipi gusa, ahubwo ijambo ry'Imana rije rivugana n'itorero ry'Imana n'abari kunyumva, mwese muvuga ko mukijijwe. Iri jambo ry'Imana rije rivugana n'itorero rya Kristo. Iri jambo ry'Imana rije rivugana n'abantu mufite aho musengera. Iri jambo ry'Imana rije rivugana n'abantu bafite urusengero basengeramo. Iri jambo ry'Imana rije rivugana n'abantu abisi babona ko mufite ukuntu muri abakozi b'Imana, muri abantu b'Imana, muri abantu bakijijwe, muri abantu badasanzwe mu maso y'Imana. Iri ni ijambo rikomeye cyane ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Uko mumeze, uko mwitirirwa izina ry'Imana, uko mwitirirwa uburokore cyangwa se agakiza k'Imana, uko mbese Imana ishaka ko mumera mu ijambo ryayo, bimenywe n'abantu bose. Nuvuga ngo abantu bo hanze niba bitegereza bababonemo ineza. Iyo neza yanyu ye kuba umwihariko wanyu mu rusengero gusa, mwe kugira ineza muri hamwe gusa nk'abantu basengera hamwe, ahubwo iyo neza yanyu mufite isohoke abantu bose bayibone. Abantu bamenye ko itorero ry'Abafilipi rifite ineza. Abantu bamenye yuko wowe mwene data n'abandi mwese aho musengera, ineza yanyu, abo hanze y'urusengero, abo hanze y'itorero ryanyu bamenye iyo neza yanyu. Niba tayibona ubwiza bari ntayo, ariko niba ihari nimenywe n'abantu bose. Ubundi mu rusengero
mu rusengero ni ahantu ubundi umuntu ajya agiye kuruhuka ibibazo byo hanze. Ubundi mu itorero ry'Imana niho abantu bajya gushakira ihumure, niho abantu bajya gushakira umunezero, niho abantu bajya gushakira amahoro. Mu rusengero rw'Imana cyangwa se mu itorero ry'Imana niho abantu bahungira bahunga isi, niho abantu bahunga ibibahiga bakaza birukankira mu nzu y'Imana, bakaza birukankira mu rusengero kugira ngo baruhuke mu mutima. Bujya gusenga ku cyumweru mu by'ukuri harimo no kuvuga ngo tumaze iminsi turi mu isi, turi mu bintu bitandukanye, reka tujye imbere y'Imana twumva turuhukire mu Mana, turuhukire mu bakozi b'Imana, turuhukire mu itorero ry'Imana, turuhukire ahantu abantu basenga. Kuko abantu batekereza ko nibajya mu rusengero bari gusanga nk'abantu bafite ineza. Abantu bavuga bati tujya mu rusengero turasanga nk'abantu bafite urukundo. Abantu bavuga bati tujya mu rusengero turasanga nk'abantu batwishimiye. Mu gihe abo hanze batabishimiye, abantu babumva bajya mu rusengero kugira ngo babone ababishimira. Mu gihe abo hanze babumva banzwe n'abandi kandi babona barenganije, abantu bo hanze baba baje mu rusengero kugira ngo bumve baruhutse kuko basanze hari abantu bafite urukundo. Mu nzu y'Imana niho abantu bahungira. Mu nzu y'Imana, mu itorero ry'Imana niho abantu baza gushaka ibyo babuze hanze. Ikibabaje rero nuko ahubwo hamwe na hamwe mu nsengero z'Imana, reka mvuge mu nsengero abantu bubatse cyangwa se mu itorero, mu matorero atandukanye abantu babamo, aho kugira ngo habe ahantu hahesha amahoro n'ituze ku bantu bahaje, ahubwo usanga hamwe harahindutse ikibuga cy'imirwano. Niho hari amatiku, niho hari inzangano, niho hari kugambanirana, niho hari kugira umutima utari mwiza. Icyo abantu bashaka mu rusengero hamwe na hamwe ubu ntibakibonamwo. Ari nacyo gituma abantu bamwe bavuga bati no gusenga umuntu ashatse ntabwo yakwirirwa ajyayo. Hari aho utakuvuza kujya gusenga, niba yagiye ugasanga abantu bahari bakuvuga nabi, bakurwanya kandi waje gusenga, baguca intege kandi wari wajemo kugira ngo uruhuke. Ahantu nkaho iyo uhaje ugasanga ameze hatyo, haguca intege ugasanga utanahagaruka. Ariko mu nzu y'Imana hagumye kuba ahantu hari ineza, hari urukundo, hari ikintu cy'urukundo gituma abantu ahubwo ikintu kireshya abantu bakaza aho birukanka baza mu rusengero, baza mu nzu y'Imana, bahungira mu nzu y'Imana kuko naho bagumye kubona amahoro. Ubundi dukore ku buryo insengero zacu, dukore ku buryo itorero ryacu, amatorero yacu haba ahantu abantu baza kuruhukira, he kuba ahantu abantu baza ngo baze batazagaruka, ahubwo baze bifuza kuzahagaruka bahasanga ineza. Pawulo aravuga ngo ineza yanyu rero nk'Abafilipi mwe imenywe n'abantu bose. Abantu bose bamenye ko hari mu ineza mu itorero ry'Abafilipi. Abantu bose bamenye ko hari mu ineza mu itorero ryawe mwene data hari usengera. Abantu bose bamenye ko hari mu ineza baza bayikurikiranyemo. Abantu baza bakurikiranye urusengero usengeramo kuko bahabona ineza. Abantu baza bakurikiranya itorero usengeramo kuko baza bakumva baruhutse. Abantu baza bakurikiranye itorero usengeramo kuko iyo bahaje bumva baguwe neza, bafite umutima unyuzwe. Abantu baza bashaka ineza mu rusengero aho usengera. Mwene data, mureke insengero zacu, mureke itorero ryacu, amatorero yacu haba ahantu abantu bifuza kujya. Ntibazumva ari nk'amatiku, kuko nibumva ari nk'amatiku ntibazazamo. Abantu bahanze ntibazumva mu rusengero rw'Imana abantu bari mu kuryaniramo kuko ntabwo bazazamo. Ahubwo habamo ineza abantu baza gukurikiranamo, habamo ibintu bituma abantu baza birukana baje gushaka uburuhukiro, gushaka baruhukira mu mitima yabo, kuko mu Mana niho turuhukira neza. Muri Yesu niho turuhukira. Abantu bakwiye kuza bagasanga Yesu ari mu rusengero. Abantu bakwiye kuza bagasanga mu itorero ryawe harimo Yesu. Nta matiku arimo, nta nzangano, nta kurwanyana, nta bintu bimeze gutyo bisharira imitima y'abantu birimo, kugira ngo abantu bose bifuze kuzamo. Kuko ahantu hagumye kuba uburuhukiro niba butagihari bizatuma abantu batazamo. Ureke itorero ry'Imana
riba ahantu abantu babona ineza, ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Aho usengera abantu bamenye ko hari ineza, baze birukanka baje kuruhuka. Ubundi mu nsengero niho abantu baza kuruhukira, none niho abantu basigaye baryanira, niho hari ibintu by'imanza, niho hari ibyandiko bihurutiye byirukana bamwe, niho hari amanama afata ibyemezo bitasobanutse ku bantu basengera aho ngaho. Ibyo bintu rero ntabwo ari ineza. Paulo aravuga ngo ineza yanyu, mugire ineza mu rusengero, mugire ineza mu itorero ryanyu, kugira ngo abantu baze bayisanga, baze bayikurikiye. Yesu ashimwe. Tugera kuvuga ku ineza. Aya magambo ntabwo ari menshi, ariko natekereje usanga ngomba kuvuga ku neza. Ineza ni iki? Ineza abantu bashobora kuba baganira ari nk'abangahe, yenda batari kumvikana nko ku kintu, ariko hakaboneka umuntu umwe cyangwa se abarenze umwe wumva bahuza ibice byombi. Bati mbese ntabwo tubogamira aha n'aha, ariko mugerageze kumvikana. Mugerageze kumvikana, ntabwo bigoye rwose, mugerageze kumvikana. Mu itorero ry'Imana hakwiye kuboneka abantu ba moderateri, mbese boroshya ibintu. Ibibazo ntibizabura kuri iyi si, hakwiye kuboneka abantu bafite moderation, abantu boroshya ibintu bagatuma abantu begerana. Nubwo harimo ibibazo, ntukore ku buryo abantu bashwanyuka bagenda basandara, ahubwo ugakora ku buryo ahubwo usa nk'uhuza abantu, ugahuza abantu bakegerana. Iyo ni ineza. Ni umwe mu busobanuro bw'ineza. Mwituma abantu baryana, ahubwo nimubafashe kwegerana. Donc usa buryo ushobora kubona umuntu yakosheje, bati nubwo yakosheje ariko noroshye ikibazo cyagikemure, reka no kumenya ko yakosheje, ahubwo mufashe mu myumvire kugeza haza kumvikana n'uyu nguyu. Ukasa nk'ugiye hagati ukabegeranya, ukabona birakunze. Iyo neza igomba kumenyekana mu itorero ry'Imana. Mu itorero ry'Imana hakwiye kuboneka abantu boroshya ibintu, bakorohereza abantu, bagatuma abantu begerana aho kugira ngo batandukane. Iyo ni umwe mu busobanuro bw'ineza. Mu itorero aho usengera harimo abantu bameze batyo, cyangwa nibo bandi bayigeze umuriro bati sha kuva n'ubuze harimo ikibazo. Donc ukayegeza kuko ati kuva uyu nguyu yavuze gutya niba akavuze gutya, reka nkubitemo noneho iki bijye mu manza, bijye muri social media, ahubwo hakwiye kuboneka abantu borohereza abantu, uburyo abantu babiri bagira gute babumwe. Ubwo ni bumwe mu busobanuro bw'ineza. Ubundi busobanuro bw'ineza, hari ukuntu umuntu ushaka kureba ukuntu umuntu ahagaze. Hari umuntu ushaka kureba mugiye nko guhura ukavuga uti umuntu ukavuga uti mbonye ahubwo reka nshaka ahantu nca nawe no guhura nawe, kubera ukuntu umubonye ameze mbese atameze neza. Umuntu mbese ureba nabi, kakureba nabi atanavuze, umuntu ndamukizwa n'iki? Mu nzu y'Imana hakwiye kuba abantu bafite ukuntu bareba neza. Kuba waburaye ntibyakubuza kureba neza. Kuba wabenzwe ntabwo byakubuza kureba neza. Ku buryo umuntu akureba akumva ashaka kugusuhuza. Muba abantu umuntu yifuza kuba yasuhuza. Umuntu akureba avuga ati kuba ntuze kumubwira ngo umusuhuze rwose. Muri ibihugu by'abazungu hari aho nabonye n'umuco, uhura n'umuntu ukabona baramwenyuye gake cyane, cyangwa nk'ukwicira ijisho. Birya bintu birafasha, kuko yakunyuzeho ukabona nta kajesi akoze nk'ako kumva si n'ukuntu ubaye. Ariko iyo umuntu abaye nk'ukwicira akajisho cyangwa akamwenyura gatoya, wumva biguha akanyamuneza nawe. Guhura n'abantu benshi bameze batyo mu rusengero, uhura n'umuntu ufite akanyamuneza nubwo yaba afite ibibazo ni byinshi muri iyi si. Mwitura abantu ibibazo byanyu. Ibibazo byo mu ngo bituma ujya mu rusengero wakanirira agahanga, umuntu akubona akumva yaguhunga. Oya, ibibazo byo mu kazi bituma uhura n'umuntu murebe nawe nkawe mwatonganye. Oya, ukwiye kugira kuba umuntu ufite akantu k'akanyamuneza gatuma umuntu yumva yagusuhuza. Niwe dukwiye kuba mu rusengero, umuntu yinjiramo akabona abantu bose
bashaka kumusuhuza. Aho twinjira mu rusengero ukuntu abantu bose bakureba nabi. Bakureba nabi. Donko nubwo batavuze ukabata ahantu. Dukwiye kugira insengero n'itoro amatoro yacu hakwiye kuba ahantu umuntu yinjiramo akabona abantu bose bamwishimiye murebye neza. Ukabona abantu bose bashaka kuba bakuvugisha nubwo mutarasohoka bwose. Donc icyo gihe n'inyigisho zikurikira neza ukavuga uti mbega ahantu hari abantu bafite urugwiro rwose bazi kwakira abashyitsi. Ineza bimwe mu bintu by'ineza ikintu kirimo cyo kuba ufite ukuntu feelinga ku buryo byanduza undi muntu akanyamuneza. Burya akanyamuneza karandura. Ushobora kureba umuntu neza nawe bikamukongeza. Kandi gusanga ibyo bintu bikwiye kuboneka mu rusengero. Mu rusengero akwiye kuba nk'abantu bameze batyo ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Amen amen. Akanyamuneza mu rusengero. Ikindi mu nzu y'Imana hakwiye kuba nk'abantu bafite amagambo y'ubupfura. Mwaganira mwakoze nk'inama ukumva abantu kuvuga amagambo y'ubupfura rwose, amagambo wumva ari amagambo yiyubashye, amagambo wumva harimo ubwenge. Bujya kwiga ubwenge si ukwiga byanze bikunze kugira amagambo mbese y'abantu ubona bafite umuco, bavuga amagambo ubona mbese wakomeza kumva. Hari umuntu uvuga ikijambo ukavuga uti mbega ikijambo we. Ariko hari n'umuntu uvuga amagambo ukavuga uti uyu muntu yarakomeje akavuga. Akwiye kuba abantu bafite amagambo ameze gutyo, amagambo mbese wumva wakomeza ukumva. Kuko bizana nyine ibyo ngibyo biguhakurukuka mu mutima. Iyo uri kumwe n'abantu bakubwira amagambo meza, aho hantu bakwifuza gusubirayo. Ujyana ugasanga abantu bose bakwakira neza, bakubwira amagambo meza, amakuru ki, abana bameze bate, ese ku kazi bimeze gute, mu rugo wawe se bimeze gute, umeze neza muri iyi minsi mbese ukabona abantu bakwitayeho. Umuntu akakuganiriza agasa nk'injira mu buzima bwawe akakubwira amagambo wumva ukeneye kumva. Aho hantu wumva wasubirayo. Dukwiye kugira insengero, dukwiye kugira ahantu dusengera hameze gutyo. Akona kamwe mu busobanuro bw'ineza. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Abakristo bundi kera nkiri umwana ariko n'ubu nkunda kubibona. Burya abapadiri nubwo atari abakoroso ariko n'abakozi b'Imana. Twese burya turi abakozi b'Imana. Burya abapadiri niba babyiga simbizi ntabwo nagiye mu seminari y'Abagatolika, ariko abapadiri banza bigisha uburyo mbese bavuga n'akajwi gatuje. Ntabwo nabyiga rero kubishobora. Ariko umupadiri yakuvugisha, umupadiri atarakaye nyine birumvikana. Sindabona yarakaye, ariko umupadiri mu by'ukuri muri rusange avuga n'akajwi wumva korohereye cyane. Bityo rero bikwiye kugira umukristo wese akwiye kuba umuntu ukuganiriza ukumva amagambo ari kukubwira amagambo ari kumvikana neza mu mutima. Iyo kuva kubwira amagambo wumva mbese avuye mu mutima mwiza, avuye mu mutima w'umuntu ufite urukundo. Ukwiye kuganiriza umuntu akakubonamo inshuti. Ni byiza kujya mu rusengero ahantu ugiye gusengera, umuntu akuganiriza ukamubonamo inshuti yawe nubwo atabikubwiye, ukabona ko gukunze nta n'icyo akubwiye. Ubwo nabwo ni uburyo bwo ineza. Donc kuba uri umuntu ubasha gutuma uwo muganira cyangwa se ukumva akubonamo inshuti. Kuko burya mu rusengero cyangwa se mu itorero tuba dushaka kuba turi kumwe. Umuntu aba ashaka uburyo yaba ahantu abahabona bose abafata nk'inshuti ze. Nuko kugira ngo ujye kumera. Burya uri mu rusengero kugiramo umwanzi umwe nabwo biba byabaye bibi. Nuba mu rusengero bakwiye kuba nk'abantu bose ubona nk'inshuti zawe. Amen amen. Dukwiye kuba abantu muri twebwe abantu basoma mu rukundo. Noneho
abantu bakaza bavuga bati tujye gusengera hariya hantu haba abantu bafite urugwiro bafite urukundo ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Ikindi hakwiye kubaho mu mitekerereze yacu hakwiye kubaho uburyo bwo gutekereza ibintu by'umucyo, ibintu bitari by'umwijima, ibintu mbese bituma umutima wacu ucya. Kuko burya nubwo utamenya umuntu ko afite ibibazo, ariko burya umuntu wese azi ubwenge. Ushobora kureba umuntu ukabona ko ibintu ari gutekerezaho atari byiza cyangwa ari byiza. Umuntu Kristo akwiye kuba umuntu abantu babonamwo ibitekerezo byiza. Kavuga ngo none ntacyambwiye ariko ndabona nta n'ikibi. Nta n'ikibi mbona. Nta ribi. Nta kibi. Donc ukwiye kuba umuntu ufite umutima abantu basomamwo ko ibintu birimo no gutabisoma neza ariko ko ari byiza. Ko atari bibi kuri wowe. Ko bitakubangamiye. Burya abantu bazi ubwenge. Umuntu ashobora kureba akavuga tumva nubwo atavugisha ariko uko mubona nta kibazo cyangwa nta kigenda ntabwo nkunda cyangwa gute nubwo ntashobora kumenya uko ateye rwose ndabona umuntu ashobora kuba nkunda. Donc ukwiye kuba umuntu abantu basomamwo ibintu nk'ibi urukundo ineza. Ukwiye kuba umuntu mbese burya dukwiye kumera nka Yesu. Burya Yesu nubwo ntamubonye amaso ku maso ariko dushingiye ku ijambo rye imico ye turayizi imyinshi. Yesu yari umuntu abantu bumva bajya kureba kandi basubireyo. Nta benshi bazaga bati tugiye kumva uwo muhanuzi ngo wadutse bakaza bakumva ijambo rye umuntu yava ahangaha akajya he. Nicyo Paulo na Petero yavuze ati ese twakuvaho tukajya kuri indi ko ari wowe ufite ijambo ry'ubugingo twava kuri wowe tukajya kuri indi. Itorero ry'Imana rikwiye kuba ahantu umuntu avuga ngo twava muri itorero tukajya hehe, twava aha hantu tukajya gusengera hehe, twava muri abagenzi bacu dusengana tukajya hehe, twasiga ibi byiza tubona mu rusengero hano tukajya hehe. Ahantu usengera akwiye kuba ahantu uvuga uti nava hariya ahantu ubundi nkajya gusengera hehe. Ubwo niyo mpamvu abantu baguma hano bati nzaguma aha hantu kuko iyo mpari haramfasha. Hari abantu bankunze, hari abantu babwira amagambo meza, hari abantu basomyemo mu mitekerereze yabo ari abantu bafite ibitekerezo byiza, imitekerereze mizima. Hari abantu bavuga amagambo meza y'urutse mu mutima. Ahantu iyo mpari numva mfite amahoro mu mutima, numva ntuje. Ahantu iyo mpari numva ndi mu nshuti gusa, nta muntu ndwaye urimo. Ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Ntabwo ineza yawe ikwiye kuba ineza yawe umenya wenyine gusa. Ntabwo iyo ntayo. Iyo neza yawe uzamenya wenyine gusa abandi batayibona ntayo. Ineza yawe ni imenywa n'umugabo wawe gusa, ntabwo ari cyo. Ineza yawe ni imenywa n'umugore wawe gusa, ntabwo ari cyo. Ahubwo ineza yawe imenywa n'abantu bose. Abantu bose bavuga ati uriya muntu n'umukozi w'Imana, uriya muntu ni umuntu rwose wo kumva, uriya ni umukozi w'Imana, uriya ni umuntu arakijijwe, hariya hanasengera nawe najya gusengerayo. Ineza yawe imenywa n'abantu bose. Ineza yawe yekomwe gusa nabo muri groupe imwe ya WhatsApp, ahubwo ineza yawe imenywa n'abandi bose batari no muri groupe ya WhatsApp. Ineza yawe yekomwe gusa n'umuryango wawe gusa, ahubwo ineza yawe imenywa n'abantu bose. Mu rusengero dusengeramo, ineza yacu mu rusengero imenywa n'abantu badukikije bose, n'abazumva amakuru yacu urusengero rwacu. Iyo neza izabagereho, ariko ineza ntabwo izamenyekana nta byayigaragaje. Ineza yawe igomba kugira ukuntu isohoka. Hakwiye kuboneka ibintu bigaragaza ko ufite ineza. Hari nk'ibikorwa nko gufasha abantu burya birasakuza. Hari ibintu bisakuza utavuze. Gufasha abantu bisakuza neza. Kuvuga amagambo meza nabyo birasohoka, birasakuza, biragenda. Kwera imbuto izi nizi burya birasakuza, biramenyekana.
ibikorwa by'urukundo ushobora no kudafite ibintu byinshi byo gutanga, ariko burya ineza yawe ishobora kumenyekana nubwo waba udakize. Ntabwo ineza yawe ari amafaranga menshi waha abantu, ushobora gutanga amafaranga menshi ariko ufite n'ubugome. Ineza yawe ntabwo igaragazwa n'uko uri umunyacyubahiro, kuko ushobora kuba umunyacyubahiro ariko ufite abantu babangamiye babuze aho bakwirwa. Ineza yawe uko waba ungana kose ukijijwe, hari ineza Imana igushyiramo. Umuntu wese ukijijwe afite ineza. Iyo ukijijwe by'ukuri ufite ineza, iyo neza ikurimo ikwiye gusohoka. Ukwiye kugira ibintu bituma isohoka, ukwiye kugira ibintu bituma bigaragaza ineza ikurimo. Ukwiye gukora ku buryo abantu bagusoma ngo turi inzandiko zisomwa na bose. Dukwiye gukora ku buryo ibi turimo by'agakiza, ibyo twibitsemo by'agakiza bijayisa bisohoka, noneho abantu bakabimenya ngo ineza yacu imenywe n'abantu bose. Abari muri Afurika bamenye ineza yacu, birashoboka. Muri iki gihe social media imeze gutya ikomeye cyane, ineza yacu ishobora kumenywa n'isi yose. Ni ibintu byoroshye cyane. No gufata umwanya ukaganiriza abantu ku ijambo ry'Imana nayo ni ineza. Kuko hari ibindi wavuga. Ushobora kuvuga politike, wowe uyu munsi ndaza kuvuga kuri politike, muze kuba hafi mu isaha imwe ngiye gutangaza ibintu. Ariko ntabwo ari neza. Simvuga ko politike ari ikintu kibi, ariko politike ishobora kuba mbi bitewe n'ukuntu yikinnye nabi. Ubundi politike, ibintu byose ni politike. No gutunga urugo ni politike, kuyobora church ni politike, kumenya kubana n'abantu ni politike, gukora akazi kawe ntibakwirukane ukamara gukwe amezi angahe umwaka imyaka ingahe nabyo ni politike. Ibintu byose ni politike. Kwiga ukarangiza ni politike. Ibintu byose ni politike. Ariko ni uko ijambo rya politike nyine ryaba mu bihugu byacu byo muri Afurika, iryo jambo ryabaye ijambo ribi. Ngura n'umunyepolitike, kuko umunyepolitike ari umuntu mubi cyane. Ntabwo ari byo. Politike ushobora kuyobora igihugu ukakiyobora neza, uri umunyepolitike ariko ukabikoze neza. Ushobora kuyobora kampani yawe, abakozi bawe bakagukunda, donc bakaba ufite umukoresha mwiza. Iyo ni politike yo kuyobora kampani yawe, kuyobora neza. Donc politike, ibintu byose ni politike. No kuba mwaje gusenga gutya nabo ni politike. Uvuga uti Imana ziko ikunda abantu bajya gusenga, donc nayo ni politike. Icyo kavuga uti ngiye kumva iriya channel Kwizera Yesu TV, ukavuga uti mfata umwanya numva ijambo ari kuvugaho, nayo ni politike. Ukavuga uti numve ibintu bigisha, nayo ni politike. Mbimenye hanyuma ibintu byose ni politike. Politike ni ikintu ntabwo ari ikintu bitewe n'ukuntu n'isura n'ukuntu wayikoresheje. Ubwo rero mu itorero ry'Imana hakwiye kuba ahantu ngiye gusoza, ahantu umuntu agera kumva afite amahoro mu mutima. Amen, amen. Ukwiye kuvuga uti maze iminsi mpangayitse, narageragejwe muri iki cyumweru, naho n'ibintu bigerageza, naho n'ibintu abantu barangerageje, naho n'ibibazo bitandukanye mu kazi nagize gute, ariko reka njye mu nzu y'Imana, kuko ari ahantu hamageze ndaharuhukira. Icya mbere hari Imana, icya kabiri uhasanga abantu b'Imana bafite ineza. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Abantu baza gusenga kuko baza ko bahagera bahasanga ineza. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Ineza yawe mwene data imeze gute, ihagaze gute? Ineza yawe. Paulo yakomeje avuga ati umwami wacu ari bugufi. Iryo munetekereje nsanga amagambo ni make ariko bafite ubusobanuro bushobora kuba buhanitse. Icya mbere ineza nduma miningi ubusobanuro bw'ineza muri rusange mu magumvise. Ariko Paulo aravuga ngo umwami wacu ari bugufi. Hari bamwe basobanura yuko bashaka kuvuga ko Yesu agiye kugaruka ku nshuro ya kabiri. Ariko ushatse bavuga gutya ngo ineza yanyu imenywe na bose, kuko urwo rusengero musengeramo, aho hantu iryo torero mwicayemo, aho hantu musengera mwese gutyo, umwami wacu ari hafi yanyu. Arabakurikirana buri kanya. Ineza yanyu imenywe na bose, kuko Yesu muricaranye mu rusengero. Ineza yanyu imenywe na bose, kuko ntimuri mwenyine na Yesu, burya muri kumwe. Ari kureba buri wese neza, ari kureba buri wese uko yitwara mu nzu y'Imana. Yesu ari kureba ko buri wese
ari kwitwara mu murimo w'Imana. Yesu ari kureba uko abapasitoro bitwaye muri iki gihe mu nzu y'Imana. Yesu ari kureba uko abadiyakoni muri iki gihe bari gukora akazi kabo mu nzu y'Imana. Umwami wacu ari bugufi, ari hafi yawe, muricaranye aho ngaho. Ari mu itorero, ari mu rusengero, ntabwo ari kure. Yesu ari hafi yawe, ari gukurikirana ibyo murimo. Ineza yanyu imeze gute? Yesu ari hamwe namwe. Umwami wacu ari bugufi bwawe, ari hafi yawe cyane. Nicolas ari hafi yawe cyane, ari gukurikirana ibyo uri gukora mu rusengero rw'Imana. Umwami wacu ari bugufi, mwabakozi b'Imana mu rusengero, ibyo murimo umwami wacu ari bugufi bwanyu, ari hafi yanyu, ari gukurikirana mu mvama zose murimo. Ayo manama yose ari kuyakurikirana. Umwami wacu ari bugufi bwawe. Umwami wacu ari hafi bugufi bw'abapasitoro aho ngaho mwicaye. Umwami wacu ari bugufi bw'abakristo musengera aho ngaho mwese. Na bya bintu byose muri gutekereza byose. Umwami wacu Yesu ari bugufi, ari hafi yanyu. Ari gukurikirana ibyo byose. Ari gukurikirana mu mvama zose murimo. Ari gukurikirana ibintu byose muri gupanga. Ari mu nzu y'Imana, ari mu nzu ye. Mwicaye mu nzu y'Imana, Imana yo yicayemo, iri bugufi bwanyu, iri gukurikirana ibyanyu. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Kuko na Yesu ari kubakurikirana, ari gukurikirana ibyo murimo mu nzu y'Imana. Ari hafi yanyu cyane kugira ngo arebe ibyo murimo. Umwami wacu ari bugufi bwanyu, ari hafi yanyu, ari gukurikirana byose murimo. Ineza yanyu igira gute? Imenywe n'abantu bose. Umwami wacu ari bugufi, ari gukurikirana byose. Amina. Amena. Itorero ni irye, ari gukurikirana. Yego. Itorero ni irye, niwe mutwe waryo, ari gukurikirana. Itorero ni irye, mwe muri ingingo, we ni umutwe, muri kumwe, ari gukurikirana. Ntabwo bavuga ngo urutoki rwanjye sindi kubona uko kuko urutoki rwanjye ndi kugira gutya cyangwa uko ndi kugira gutya. Umutwe uri kureba ibyo byose. Ni ukuvuga ngo umwami wacu ari bugufi kuko niwe mutwe w'itorero. Mwebwe muri ingingo. Ubwo ineza yanyu n'abantu bose kuko Yesu ari hafi yanyu cyane. Ari kubakurikirana ibyo murimo. Nyamuneka ineza yanyu n'abantu bose. Tugiye gusenga Imana. Yesu ari bugufi bwacu. Yesu ari kumwe natwe mu rusengero. Ineza yacu imenywe n'abantu bangana bite? Abantu bose. Abyemera batyo muhaguruke dusenge Imana. Imana ibahe. Abatuga mwese kuri televiziyo, Kwizera Yesu TV, mwese namwe umwami wacu ari bugufi bwanyu. Umwami wacu Yesu ari kumwe nawe, ari kumwe nawe aho ngaho. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Umwami wacu ari bugufi. Mwami Yesu turagushimye kubw'ijambo ryawe. Udushoboze kugira ineza, udushoboze ko ibyiza wadushyizemo bijya hanze kugira ngo bifashe abantu. Udushoboze kuba mu nsengero abantu bifuza kuzamo, hatari mwiryane, hatari amatiku, hatari inzangano, ahubwo harimo ineza. Kandi iyo neza yacu nyine iba rukuruzi izana abantu bose mu nzu yawe, kuko baza bayisangamo bayikurikiranye, bakurikiranye imigisha iva muri twebwe cyangwa se dufite. Ineza yacu imenywe n'abantu bose. Mwami Yesu ijambo riherekeze umuntu wese uri mu kuryumva, umushoboze kugira ineza, kandi iyo neza imenywe n'abantu bose, cyane cyane ko Mwami Yesu uri bugufi bwa buri wese kugira ngo urebe ibyo arimo. Udushoboze gukora nk'uko ushaka, udushoboze kubaho nk'uko ushaka. Ineza yacu imenywe n'abantu bose mu izina rya Yesu. Amen.